Izina Yvette, izina ry'umukobwa ukunda kuyobora. Yvette ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rifite inkomoko mu rurimi rw'igifaransa, rikaba risobanura ikimera. By'umwihariko ni ikimera cyitwa yuyu cyangwa se ifure mu rurimi rw'amahanga, kikaba cyarakoreshwaga mu gukora imiheti ikomeye. Ku bw'iyo mpamvu rero tuvuga ko nanone iri zina Yvette risobanura umurashi cyangwa se archer mu rurimi rw'amahanga. Uyu akaba ari umurashi urasa yifashishije umuheto n'imyambi. Ndagusuhuje kandi nkuhaye ikaze wowe uhisemo kubana natwe. Turi kuri Media Empire, njye gusuzana guha ikaze ndi Isingizwe Edith. Tugeze mu gice twari ubusobanuro bw'amazina, aho tugiye kwibanda cyangwa se uyu munsi tugiye kubasobanurira izina Yvette. Niba witwa Yvette uhawe ikaze by'umwihariko, ngwino tugusobanurire uko uteye cyangwa se tukubwira uko uteye bitewe n'iri zina witiriwe n'ababyeyi bawe. Hanyuma niba utitwa Yvette kandi nawe ntabwo hejwe, ushobora kuza ukumva ubusobanuro bw'iri zina, ibiranga abitiriwe iri zina kubera impamvu zigiye zitandukanye. Ushobora kuba uziranye n'umuntu witwa Yvette, ushobora kuba ufite umwana witwa ko, ushobora no kuba wenda uteganya kubyara ukazaba wakita umwana wa Yvette bitewe n'uko uryumvise waba warikunze cyangwa se kubw'impamvu runaka, kubera ko amazina ubundi tuyahabwa bitewe n'impamvu runaka. Hanyuma rero tudatinze tugiye kubasobanurira izina Yvette. Tumaze kubabwira uko risobanura, tugiye kwinjira mu buryo burambuye, tugiye kubabwira uko bateye cyangwa se ibiranga abitwa ba Yvette. Niba ufite izina kandi wifuza ko nawe tugusobanurira, ntuze gucikanwa, uze kutwandikira muri comment kugira ngo ubutaha azabe ari wowe dusobanurira izina ryawe. Tudatinze rero, ikintu cya mbere kiranga Yvette ni uko Yvette ari umuntu wumva yayobora ndetse akayobora n'ababyeyi be. Iyo agize amahirwe akaba ari umwana wa mbere mu muryango, ubwo babandi twita imfura, abibyaza umusaruro abandi bose bakabigendera ku buyobozi bwe cyangwa se bakaba bamureberaho. Nibyo twavugaga ko rero aba yumva yayobora. Akenshi abana b'imfura usanga bubahwa n'abakurikira cyangwa se n'abato kuri bo. Niyo mpamvu rero na Yvette yagize amahirwe akaba imfura, aba yumva nyine yabibyaza umusaruro, abo bandi bakaba bamugenderaho cyangwa se bagendera ku buyobozi bwe. Muri make ni umuntu ukunda ubuyobozi. Kabiri, Yvette ahora mu myanya y'imbere ndetse ugasanga ari nawe ugaragara mu byo akora. Ibi ngibi bishatse kuvuga iki? Hari igihe abantu bari mu gikorwa runaka, bahuriye mu gikorwa runaka, ugasanga ntabwo wapfa kumenya ko umuntu yageze muri iki gikorwa, ku buryo nyine mushobora gukora ariko ntumenye ko hari umuntu wahageze, cyangwa se bamwe mu bantu bahageze hakaba harimo umuntu utamenya ko yageze akandagira aho hantu. Ariko Yvette we sikateye. Yvette we ni wa muntu, niba muri mu gikorwa nyine abashaka kugaragara mu myanya y'imbere cyangwa se mu bantu b'imbere, ku buryo nyine agaragara cyangwa se babona ko yageze muri icyo gikorwa kandi nawe yagizemo uruhare mu gukora icyo gikorwa. Ikintu cya gatatu mu bintu biranga ba Yvette ni uko Yvette ari umuntu ugira ikinyabupfura, ku buryo ahora yumva yaba urugero ku bandi cyangwa se mu bandi, cyangwa se akaba yifuza ko bamureberaho cyangwa bamufatiraho urugero. Ni umuntu ugira ikinyabupfura kandi aba yifuza ko bamufatiraho urugero. Ikintu cya kane mu bintu biranga ba Yvette ni uko Yvette ari umunyakuri. Burya ntabwo ari abantu bose usanga bavugisha ukuri, ntabwo yenda buri wese abeshya ngo ahora abeshya iteka, ariko nanone hari abo usanga bazwiho kubeshya, abanyabinyoma. Ariko Yvette we mu busanzwe cyangwa se muri rusange usanga ba Yvette ari abantu b'abanyakuri, bavugisha ukuri cyangwa se ari inyangamugayo. Ikintu cya gatanu ni uko Yvette ari umuntu wiyubaha kandi udakunda ubuzima buhenze. Usanga ari umuntu wiyubaha ndetse udakunda ubuzima buhenze, ku buryo ubuzima ubwo ari bwo bwose ashobora kubwisangamo. Ikintu cya gatandatu mu bintu biranga ba Yvette ni uko iyo ari kumwe n'abantu atiyumvamo, Yvette ashobora kwitwara nk'umuntu usuzugura. Ubusanzwe hari ubwo ushobora kubona umuntu ukavuga uti uyu muntu arasuzugura, cyangwa se wamureba wamukubita amaso ukamubonamo agasuzugura bitewe n'ukuntu yimereye cyangwa se yitereye. Ba Yvette nabo rero iyo bageze mu bantu batisanzuyeho cyangwa se badasanzwe baziranye, hari uburyo bashobora kwitwara ukagira ngo arasuzugura kandi mu by'ukuri ntabwo Yvette asuzugura. Dukomeje n'ikintu cya karindwi mu bintu biranga ba Yvette ni uko Yvette ari umuntu utihanganira gutsindwa, kandi iyo akiri umwana aba azi gushyira mu gaciro. Hari umuntu ukora ikintu
yahura n'akantu gato kamwereka ko bigoranye cyangwa se bizamugora, akaba yagivinga up cyangwa se akaba yacika intege akumva ko adakomeza bya bintu arimo kubera ko agiye kuba ari kuvunikira ubusa, yumva ko bitazakunda. Yvette rero ntabwo ari uko ameze, ni umuntu uharanira kugera ku cyo yiyemeje kugeraho, ntabwo apfa gutsindwa. Niyo mpamvu twavuze ko ari umuntu utihanganira gutsindwa. Ikindi tuvuze ni uko iyo ari umwana abashyira mu gaciro. Wabyibazaho cyangwa se ushobora gutekereza kuri iki kintu, ariko nanone abana tuzi ko ari abantu batajya bigora, batajya bavunika batekereza, ariko Yvette niyo akiri umwana usanga ari umuntu uha agaciro cyangwa ushyira mu gaciro utuntu twose. Ikintu cya munani mu bintu biranga ba Yvette ni uko Yvette akunda kuba mu buyobozi no gushinga cyangwa se kuba yashingwa imirimo runaka, akaba ari we ibazwa cyangwa se bakaba ari we baza babaza bya bintu runaka bashinze abantu. Muri make nyine niba ari ibintu barimo aba yumva yabibera umuyobozi, ubwo ni ibintu ashobora kwisangamo atari wenyine, ari kumwe n'abandi yumva ko yabibera umuyobozi, abandi nyine bakaba basa nkaho bari gukora ari we babaza cyangwa ari bubayoboye, ku buryo n'icyaba cyose muri bya bintu bari gukora ari we bashobora kubaza. 9, Yvette ni umuntu ukunda gukundwa no kugaragarizwa urukundo ndetse no gushimirwa. Ubwo turi kuvuga ku bandi uko bamufata, usanga abantu bamukunda cyangwa se usanga afite igikundiro ku buryo abantu bamukunda bakanamugaragariza rwa rukundo. Ikindi kandi akaba bakunda kumushimira igihe hari icyo yabakoreye cyangwa se igihe yakoze neza, muri abo bantu baramushimira. Ikintu cya 10 mu bintu biranga ba Yvette, uretse no kuba Yvette akundwa, nawe usanga ari umuntu uzi gukunda kandi wita ku bantu. Muri make ntabwo akundwa gusa, ahubwo nawe arakunda, usanga akunda abantu kandi akabitaho. Ikintu cya 11 nacyo turakijyanirana n'urukundo, aho Yvette ari umuntu ukunda kuba yakundana n'umusore woroshya ubuzima kandi umugaragariza ko ahora amwitayeho. Hari abantu nyine babumva ko ubuzima bwose babamo nta kibazo, cyangwa se batumva ko bagomba kuba mu buzima buhenze uko byagenda kose. Yvette rero we yumva ko nawe nuko ateye nyine, yumva ko ubuzima bwari bwose bwabo budahenze ashobora kububamo. Ikindi ako yumva yakikundanira n'umusore umuha amahoro kandi wa musore woroshya ubuzima, ariko akaba ikirenze kuri ibyo aba amwifuzaho nuko yamugaragariza urukundo cyangwa se akamugaragariza akamwitayeho. Ikintu cya 12 mu bintu biranga ba Yvette turabiganisha mu bijyanye n'akazi. Yvette iyo ari mu kazi usanga ari wa muntu witanga, aritanga cyane, agakora ndetse agakorana umwete kandi akaba n'umunyembaraga. Ntabwo ajya acika intege cyangwa se ntabwo ajya anebwa mu gihe ari mu kazi, aba ashoboye cyangwa se agerageza uko ashoboye kugira ngo yitange muri byo bintu ari gukora, ku buryo nyine biza kumubyarira umusaruro cyangwa se ku buryo aza gukuramo umusaruro ufatika. Nguwo Yvette. Niba witwa Yvette wabanye natwe kuva dutangiye kugeza umusozo w'ubusobanuro bw'amazina, ngwino tubwire muri comment niba uko twakuvuza ariko uteye. Hari abantu bajya tubwira bati ntabwo ibingibi mwavuze bindanga, wenda ni 30%, 80%, nubwo 30% tutarabaho, ntabwo turabona umuntu tubwira ko twavuze ibintu biranga 30%. Byibura bamwe bavuga 90%, abandi 80%, cyangwa se bakavuga 100%. Hari nk'igihe tuvuga ikintu kiranga umuntu ugasanga arakihakanya ngo iki ntabwo kindanga, reka murambikira. Oya, ntabwo ari twebwe tuba twabihimbye, tureba muri rusange. Niba hari abantu bitwa ba Yvette kuri iyi si ni benshi cyane, by'umwihariko rero kuri iryo zina tuba twahisemo, ikintu tuba twavuze ko byagenda kose 80% y'abantu baba bitwa gutyo baba bafite bya bintu cyangwa se baba barangwa na bya bintu. Ushobora no kuvuga ngo icyo kintu ntabwo kikuranga, ariko ugasanga uwo mwitiranwa runaka kiramuranga. Rero ntukaze utwereka ko wababaye ngo twakubuzaho ikintu kitakuranga, kuko abenshi babivuga ku bintu bitari byiza. Iyo twavuze nk'ikintu kitari cyiza, either tukavuga ngo urangwa n'umujinya, nibwo muza muclaiminga cyangwa se mutubwira ko twavuze ibintu bitari byiza. Rero iyo twavuze ibintu byiza gusa, ugasanga ntabwo muje kuburana ngo ntabwo twavuze ibintu bibaranga. Rero ujye wumva ko utakimenya, umuntu ntabwo yimenya n'abandi,
ibyo twavuze rero niba byaba bitakuranga 100%, ariko hari undi mugenzi wawe bimwe wavuze ko bitakuranga we biba bimuranga. Tutavuze byinshi rero, reka dushimire buri umwe wese wanye natwe, tubibutsa ko abakeneye ko tubasobanurira amazina munyura muri comment mukatwandikira mutusaba amazina tuzabasobanurira. Hanyuma kandi abatarayabona bakomeza kutubwira ko twanze kuyasobanura, ntabwo ariko bimeze, icyo gihe izina ryawe riba ritaragerwaho. Reka dushimire buri umwe babanye natwe kuva dutangiye kugeza ku musozo, tubashishikariza kubana natwe no mu byo turabagezaho mu gihe kiri imbere, kubera ko bihari byinshi tubagezaho bitari ubusobanuro bw'amazina gusa. Njye mwabanye kuva mutangiye kugeza ku musozo nari Singizwe Edith. Nimugire ibihe byiza, ndabashimiye cyane.